Ese guhora userera n'umukunzi wawe bivuze ko urukundo rwanyu ruri mu marembera cyangwa se rushobora gusenya? Uzunguje umutwe. Yabajije ikibazo cyiza. As long as uri mu isi, igihe kigera ukabura amafaranga, isi, igihe kigera ugahura n'umuntu akagukoma urushyi ntacyo umutwaye. Isi, igihe kigera ugahura n'umuntu akagutuka ntacyo umutwaye. Ibyo byose biragenda bikakujya mu mutwe, ugataha wabishe utameze neza, urashiduka wabwiye uwo mubana nabi cyangwa se uwo mukundana. Turi mu isi rero idufavoriza cyangwa se yorohereza kuba twaserera. Hi friends and family. Muraho neza bakunzi bacu, bakunzi b'ikiganiro Ruganza TV show. Narimba kumbe cyane. Aha, twagarutse cyane mu kiganiro cyacu Ruganza TV show. Yes. Fiat Miss Ruganza. Amen. Mr. Ruganza guhaye ikaze muri studio zacu zo muri Natile. Studio za M250 TV aho tuba twibereye hanze ahantu hagiye hatandukanye tuganira ku ngingo zitandukanye. Mr. Ruganze ndabashimiye. Aha, yes, ni muhire psychologist cyangwa se Mr. Ruganze. Ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane Fiete, Miss Ruganze poet, aho tugiye kubaganiriza ku ngingo y'uno munsi. Sasa rero Fiete, uranyumva neza mukobwa wacu? Ndakumva cyane. Hari ikibazo rero cyanteye impungenge no kwibaza ibibazo byinshi umukunzi wacu yambajije inbox. Kiragira kititi. Yavuze ati, ese guhora userera n'umukunzi wawe bivuze ko urukundo rwanyu ruri mu marembera cyangwa se rushobora gusenya? Uzunguje umutwe. Yabajije ikibazo cyiza. Yes. Ubyumva ute mukunzi wacu wowe udukurikiye? Ibi wowe ubona cyangwa se uko wagerageje kuba mu rukundo wabonye hari uburyo guserera cyane bishobora gutuma abakundana bashobora gutandukana cyangwa se nyine ni ikimenyetso cy'uko urukundo rwabo ruri mu marembera? Fie, wowe ubyumva ute? Nyine ni yego nawe. Icyarimwe. Gute? Ku ruhande rumwe ndavuga ngo ntabwo ruri mu marembera. Kuko uko guhora bashwana bongera biyunga havamo urukundo. Buriya iyo abantu bari gusabana imbabazi urukundo hari akanusu k'agaswari kiyongera. Kubera ko uba wari gusaba imbabazi iyo musururi byagenze gutya urukumva nyine barumvana amarangamutima yabo kongera akazamuka hamwe no kubabarirana. Ahubwo bikarusunikira mu gukomeza. Yego. Nanone kandi hari igihe bahora bashwanagurika gutyo bikarangira baruretse. Njye ntago nahora ndi gusaba imbabazi, ntago nababarira umuntu utajya uhinduka. Ibyo bikaba aribyo bibatandukanye. Akaba aribyo bibasenya. Ntago nahora muri stress ya ma break up buri munsi buri munsi, nasabye imbabazi ejo yongeye yakosheje byagenze gutya. Ibyo bikarusoza da. Bikarusenya. Yes. Nanjye ndahamanya na Fiete, guserera ubundi guserera bibaho. N'umunyarwanda yaravuze ngo ntazibana zidakumanya amahembe. Ziriya nka n'inka yavugaga, kubera imiterere nyine yazo hari igihe ziyakomanya da. Kandi rero bavuga umugani bashatse kuvuga ikindi kintu. Umugani ugana kariho. Icyo bishatse kuvuga, guserera bitewe n'imiterere y'ikiremwa muntu, guserera ni ibintu bitabura. Ntabwo byabura pe. Uko wakwigengesera uko ariko kose. Uko wa umva. Ntabwo bijya bibura. As long as uri mu isi, igihe kigera ukabura amafaranga, isi, igihe kigera ugahura n'umuntu akagukoma urushyi ntacyo umutwaye. Isi, igihe kigera ugahura n'umuntu akagutuka ntacyo umutwaye. Ibyo byose biragenda bikakujya mu mutwe, ugataha wabishe utameze neza, urashiduka wabwiye uwo mubana nabi cyangwa se uwo mukundana. Turi mu isi rero idufavoriza cyangwa se yorohereza kuba twaserera. Bivuze ngo guserera ubwabyo ntibyatuma urukundo rusenyuka, ahubwo nk'uko wabivuze hari uburyo biba bimeze nka training, nk'ibintu byo kubatyaza
urcyaza urukundo rwanyu ntabwo turi kubabwira ngo mukoreshe guserera nk'abantu bubaka urukundo ahubwo muzafatirane kwa guserera mugira mutabaturutseho cyangwa se kuje mutabiteganyije bakubyaza umusaruro yego bakubyaza umusaruro kubafashe kubaka urukundo kubera ko nk'uko wabivuze guserera bituma mwicara ukavuga ikibazo cyatumye userera yego nange nkavuga ikibazo cyatumye userera tugasobanura imbabazi yego hanyuma tukareba nyine icyo twakora tukavuga tuti iki kintu ntikizongere kudutera ya mwabyubaka ko mwabyubaka ko kugira ngo mubizambye yego mwabyubaka ko kugira ngo mubizambye yego ikindi guserera burya nyine userera bituma akenshi abantu baserera hari impamvu cyane buri arero guserera kwinshi njya mbivuga mu kiganiro Psychology for Better Life abantu bagira kamera zitandukanye yeah arubizi yego hari nubabazwa n'utuntu tudafatika tutakabaye tumubabaza nyine imiserere iratandukana kandi nabwo biterwa na muntu ubwe uwari we w'imbere kuntu yumva ibintu abyakira te yarakazwa n'ubusa utuntu twose akantu kose akarebaho kakamubabaza gusa hari igihe muserera ku bintu bifatika yego hari igihe muserera ku bintu bifatika ko hari igihe mutumvikana yego akenshi rero guserera hari ubushakashatsi bugenda bugaragaza ko kenshi biba bishingiye kuri kamere z'abantu ugasanga n'ikintu kitatuma muserera nyine gitumye muserera yego kubera ibyo waruvuze umuntu udashobotse umuntu udakunda guca bugufi umuntu ukunda kurakara vuba hanyuma wakora akantu adashaka akaba yarakara waba ugiye hariya ugiye kuguhura n'abandi bantu akaba yarakara gafuha cyane doko ni twa tuntu tuba dushingiye kuri kamera rero muri Psychology for Better Life njya mbabwira ngo ni byiza kumenya kamera y'umuntu muwa muri kumwe ni byiza burya kumenya kamera ye ukabuzi ngo akunda kubabazwa n'iki kintu ni byiza cyane noneho ukavuga uti noneho niho hazamo bimwe twagiye tuganira byo gusaba imbabazi byo guca bugufi iyo nabizi urigengesera pe wanamubabaza ariko ukaba utabishakaga utabigambiriye ngewe ndimo ngana ku musozo navuga ko guserera bitatuma urukundo rusenyuka ntago byagakwiye ntago byagakwiye gutuma urukundo rusenyuka cyane hanubwo biba bivuze ko urukundo rwanyu ruri mu marembera ahubwo ikintu gishobora kuvuga ku rukundo warugiye kuvuga byakabaye imbarutso ahubwo yo gutuma rukomera kuko cya kintu mu kiganiro ho mu gisabiranye imbabazi ntabwo muzagisubira ndetse n'ikindi bifitanye isano uzakigendera kure ibi byaba kuko nawe ntabwo wishimiye kuzahura imbere y'umukunzi wawe buri munsi aho mwakaganiriye urukundo rwacu rugeze he reka hazazacu tuhatange gutya nta muri gukemura ibibazo ya nta muri gusaba imbabazi buri munsi buri munsi birabadindiza ku ruhande rumwe twavuga tuti guserera ni byiza ni intwaro nziza yabafasha kubaka urukundo yego ariko igihe byatangiye kubananira gukemura ibibazo guserera biba ari bibi byanarusenya nabo tabwiye ngo mwiyenze kugira ngo muserere kugira muserere mujye gukemura ibibazo ahubwo kubera ko twavuze za mpamvu nyinshi zishobora gutuma muserera binabafasha kumenyana ese ugira ngo utababaye ngo umbwire ko wenda natinze gutaha ukababara namenya ko gutinda gutaha bikubabaza ntabwo namenya kubabazwa nuko ntinda gutaha ntabwo wabimenya akenshi rero guserera bituma umuntu amenya ikitari cyanyacyo akagihindura yego kubera ko niho umuntu yirekura akavuga nyine uko abyumva ikimubangamira gitumye iyo miserere ibaho noneho mukagishakira inzira yego ikintu kiza kandi ni ukuvuga ukabohoka yego niba ikintu kikubabaje wibingiriza ugende uryame urire wigunge kivuge kivuge kugira ngo asabe imbabazi munabiganireho bice mu nzira nzima aho kugira ngo ubigumane mu mutima wawe ujye uhora umurakariye watabizi nihakoma n'akantu gatoya katanafashije uhite wibuka bya bindi usange biri kugenda bibasubiza inyuma usange biri kugenda bibasubiza inyuma tugana ku musozo twavuga ngo irekure vuga iki kubabaje kwirekure tuje bicho ngo bivuga ikiba kibi nubwo yavugaga ko kuvuga ko mukunza ariko nicyo kibazo kikubabaje kivuge kivuge ni mushaka muserereho gatoya biraza kubafasha gushaka igisubizo cyane hanyuma mubone uburyo bwo kubaka urukundo rwanyu kuganira ni inkingi ya mwamba cyane rwose
Sofiete wakoze cyane ndumva twafureza hanga. Murakoze cyane. Yes, turabashimiye namwe mwadukurikiye ikiganiro cyari Ruganze TV show mukurikirana hano kuri M250 TV buri munsi saa 11 video bayagezeho tukagaruka no ku bindi biganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tugenda tubaganirizaho ibintu bitandukanye tukarushaho kugira ubuzima bwiza tukarushaho kubana neza. So guys, ciao ciao. Bye.